reka mbifuriza igitondo cyiza nubwo ari igitondo cy'akababaro mu isi ya muziki hano mu rwanda nyuma yaho tubonye inkuru y'uko umuhanzi Jay jayapoli yitabye imana ntabwo nabasha kuvuga ko ari igitondo cyiza mu isi ya muziki cyangwa se mu isi mu isi uyu muzi cyane mu rwanda umuhanzi Jay poro rero yitabye imana azize uburwayi mu ijoro kuri uyu wa kane aguye mu bitaro bya muhima niho yaguye amakuru agera kuri afro news tv ni uko uyu muhanzi yagejejwe mu bitaro bya muhima avanywe mageragere muri gereza ya mageragere aho yari afungiwe mu masaha y'ijoro ashakirwa acyakirwa akimara kwakirwa muri bino bitaro muri bino bitaro yakirirwa ahantu bakirira indembe yari arwaye mu buryo yari arembye twese ajyanwa ahantu bakirira indembe mu masaha y'igitonderiro cyo kuri uyu kuri uyu wa kane nibwo inkuru y'upfu rwe yatangiye gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga gusa urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa rufite mu nshingano rubifitiye mu nshingano ntirwagira icyo rubitangaza icyateye urupfu rwe rero ntikiramenyekana gusa amakuru yizewe agera kuri afro news tv ni uko we n'abandi bagororwa batatu b'inshuti ze hari ibi hari ibinyobwa by'ibikorano byanywereye muri gereza hanyuma bikabagiraho ingaruka ha bishoboka kuba ko benda bino bino binyobwa by'ibikorano banywere hariya muri ra gereza aribyo byanatewe na buno burwayi butwaye ubuzima bw'umuhanzi twakundaga jay paul abandi babinyoye bo barakize ariko we bikomeza kumugiraho ingaruka ku buryo yakomeje gutaka munda akanywa akajyanwa no kwa muganga ataka cyane bikamuviramo kwitaba imana bamwe mu bantu ba hafi mu muryango w'uyu muhanzi babwiye afuro news afuro news itivi ko uyu musore wari muri gereza kuva muri mata uyu mwaka yarwaye bitunguranye akaza kugezwa mu bitaro bya muhima arembye mu buryo yahise yitaba imana Mukuru wa jayi paul witwa Uwera Jean maurice yemereye ikinyamakuru yemereye itangazamakuru y'uko koko umukuru muri umwe nawe yitabye imana ati n'ibyo paul yapfuye ngo yaguye mu bitaro bya muhima sinzi icyo yatangaza itangazamakuru yavuze ko koko mu by'ukuri yaguye mu bitaro bya muhima mu mvugo yuje agahinda yuje n'umubabaro Ati “Sinzi icyo yari arwaye kuko kuwa mbere twavuganye ari muzima twishime joshua benshi bamenye nka Jay poli yari umuraperi. yari umuraperi ukomeye mu njyana ya hip-hop hipapu n'imvuga umuraperi ukomeye mu njyana ya hipapu ntekeza ko hano mu rwanda urabasha kumva Jay poli kuko ni umwe mu bantu bubatse ino indasitiri ya rap ino indasitiri ya hipapu hano mu rwanda uyu muraperi yamamaye cyane mu ntangiriro za bibiri mu ntangiro za bibiri n'umunani ubwo yakundaga ubwo yadukanaga na bagenzi be mu itsinda abantu twamenye yitwa tafugengi nubwo yabarizwaga muri nubwo muri iri tsinda ariko ntibyamubujije gukora muziki ku giti kiwe kuko hari indirimbo yagiye asohora ku giti kiwe cyangwa se abantu bakunze kwita soro yakoze indirimbo nyinshi zinyuranye zamugize icyamamare nta muntu uzibagirwa na rimwe nizera yuko nindamuka mvuze ngo indirimbo yitwa ku musenyi urumva jayi poli n'imvuga indirimbo yitwa defuade urumva jayi poli n'imvuga indirimbo akanyarira jisho urumva jayi poli n'izindi zagiye zimufasha kubaka izina jayi poli jayi poli mu mwaka wa bibiri na cumi na rimwe uyu muraperi wari mu bakunzwe cyane wari mu bakunzwe cyane yagaragarijwe urukundo mu irushanwa rya pirimusi guma guma supa ryari ribaye bwa mbere mu rwanda kuva iki gihe ntabwo jayi polo yongeye kurekura igikundiro cye mu bakunzi b'umuziki yakomeje kugaragarizwa ko abantu bamukunda kuko bakunda myuziki yiwe kuko ahashyira mu mwaka wa bibiri na cumi na kane nibwo yashimangiye cyangwa se abakunzi bashimangiye urukundo bamukunda ubwo yegukanaga pirimusi Guma Guma supasita sizoni fo cyangwa se sizoni ya kane abasha kuyegukana uyu muraperi wari mu bakomeye yakomeje kwitabira ibitaramo hafi ya byose byabaga bikomeye mu rwanda kuko gutegura igitaramo jayi ntaba ntabakirimo rwose byabaga ari ibintu bikomeye hano mu rwanda cyokora muri bibiri na cumi n'umunani muri bibiri na cumi n'umunani jay paul yatangiye kwisanga mu bibazo rimwe na rimwe akanafungwa byatangiye nyuma yo kugirana amakimbirane n'umugore wiwe bikamuviramo gufungwa amezi atanu murabyibuka yuko muri uyu mwaka wa bibiri na cumi n'umunani jay paul yaje kugirana amakimbirane nibi amakimbirane n'umudamu wiwe aza gufungwa amezi atanu aho byavugwagwa yuko yari azize yuko yakubise umugore wiwe akaza kumurema ibikomere birimo kumuviramo kuba yakuka amenyo aza gufungwa ariko afungwa yemera icyaha asaba n'imbabazi baza kumukatira amezi atandatu amezi atanu bitewe n'iki bitewe no gukubita no gukomeretsa umudamu wiwe muri mata bibiri na makumyabiri na rimwe yongeye gutabwa muri yombi akurikiranyweho icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge akatirwa gufungwa iminsi mirongo itatu igihe hayagikorwa iperereza yitabye imana mu gihe yari ategerejwe mu rukiko ku itariki ebyiri ukuboza bibiri na makumyabiri na rimwe nibwo yagombaga kujya guhura kuburana uru kurubo kuburana uru rubanza mu mizi kuri re tariki ya kabiri z'ukwezi kwa cumi n'abiri uyu mwaka turimo wa bibiri na makumyabiri na rimwe jay paul muri mata bibiri na cumi n'icyenda mbibuka yuko aribwo yaje no gufungurwa amaze gufungwa ari amezi atanu mvuze jay paul bwakwira bugacya mvuze jay paul bwakwira bukongera bukira bukongera bukira bukongera bukira bugacya ariko jay paul uwo niwe jay paul niwe jay paul twakunze icyo nakubwira cyo nakubwira ngo twihanganishije umuryango wiwe katwihanganisha umudamu we reka katwihanganisha ababyeyi biwe katwihanganisha abakunzi bose ba hip hop hano mu rwanda bose bagezweho n'iyi nkuru ibabaje inkuru y'agahinda inkuru nk'iyi ngiyi iba ibabaje ku muntu twakundaga ku muhanzi twemeraga umuhanzi nka jay pol umuhanzi wubatse music industry hano mu rwanda umuhanzi wubatse rap hano mu rwanda wubatse hip hop hano mu rwanda ariko imana imukunze kuturusha bibaye ngombwa yuko atuvamo bibaye ngombwa yuko jay pol twakunze turi benshi aducika atuvamo reka twihanganyishe mwese mwakunze injyana ya hip hop reka twihanganisha mwese mwakunze uyu muhanzi Jay poli akaba rero yitabye imana akaba yitabye imana muri iki gitondo cyo ku wa kane azize uburwayi bivugwa yuko bishobora kuba byatewe n'ibintu yanyoye ari muri gereza resti ini pisi joshua resti ini pisi jayi poli reka twizere yuko ibihangano byawe cyangwa se inganzo yawe uyisigiye benshi mu mitima yabo kandi dufite byinshi tuzakwibukiraho yari afro news tv turakomeza kubakurikirana turakomeza gukurikirana ibyurufu rwa jayapoli umunsi ku munsi turagenda tubahereza apudeti n'amateka agiye atandukanye kuri uyu munsi jayapoli